Ni ukuvuga ngo niba tuvuze ko hagati y'imbere hari remoroki cyangwa se ikinyabiziga kiri kuyikurura umwanya uri murenze metero 3, bigaragazwa n'iki mu gihe cya nijoro cyangwa se ku manywa? Batubwira ko nibura niba remoroki imbere yayo ari hano, ikinyabiziga kiyikurura naho hano ari inyuma hayo, umwanya urimo ukarenga metero 3, bigaragazwa n'iki ku manywa? Batubwira ko ku manywa bazazirika agatambaro gatukura gafite santimetero 50 z'uruhande. Aka gatambaro kazajya neza ku mutambiko uri guhuza romoroke n'ikinyabiziga kiyikurura. Noneho mu gihe cya nijoro rero ntabwo agatambaro kagaragara. Ushobora kwibaza ngo bazashyiraho iki nijoro? Bazazirikaho agatara gasa icunga rihishe cyangwa se akagarurarumuri gasa icunga rishije kagaragara mu rubavu rw'ikinyabiziga gikururwa inyuma, cyangwa se mu gihe cyose kino kintu kibihuza kimuritswe ntabwo azaba ari ngombwa. Menya kandi usogeye ku mategeko y'umuhanda. Bisabire ushobora kubaza bati: se iyo hagati y'uruhande rw'imbere rwa remoroki n'uruhande rw'inyuma y'ikinyabiziga kikurura hari umwanya urenze metero 3, bigaragazwa n'iki iyo amatara agomba gucanwa? Ruvuga ngo niba bavuze ngo "when the lighting of vehicles", uzasubiza ko bizagaragazwa byibuze n'agatara gasa icunga rishije cyangwa se akagarurarumuri gasa icunga rishije. Menya kandi usengera mu mategeko y'umuhanda.